The technology has a positive impact on our lives. Ikoranabuhanga ryabaye umurunga wa byose. Ubu ibintu bitandukanye birakorwa hakoresheje ikoranabuhanga. Ibi birasobanutse cyane rwose. Ubu buryo bushya bw'ikoranabuhanga ryahinduye ubuzima bufite ibyiza byinshi. Gusa nubwo bimeze gutyo, mu buryo bumwe ikoranabuhanga ni nk'icyuma gityaye. Ku mutetsi w'umuhanga iki ni cyiza kuko cyoroshya akazi. Gusa bishobora kugorana ku muntu utamenyereye kugikoresha cyane amukeba. Hari uburyo butandukanye bw'ingaruka zitandukanye bwaje buturutse ku ikoranabuhanga. Ubu ni ubujura bukubitiye ku ikoranabuhanga. Bishobora kuba ubujura bw'amakuru, ibyangombwa cyangwa se ibindi bintu byose bidahuye n'imimerere y'uko nyir'ubwite abikeneye. Birasaba amakenga menshi mu gihe dukoresha ikoranabuhanga. We can all agree that technology has a positive impact on our lives. Bivugwa ko aya website dusura amenshi agaragaza uburyo bwo gutombora amafaranga, uburyo bwo gukora business online, amahirwe y'amaburuse runaka ndetse no kuronka akazi. Hafi imwe kuri 3 ziba ari scamming cyangwa uburyo bwo kwibwa amakuru. Scamming ni website cyangwa imbuga ziba ziremwe ariko harimo ibyitwa malware virus, spyware virus na ransom virus. Ubu ni uburyo bw'ikomatanyabuhanga aho ushobora gushyiramo amakuru abantu bakayabona, bakayafata, bakayakoresha ku buryo bwabo. Niba ujya ukunda gusubiza ubutumwa bwose woherejwe ku buryo murandasi, usa nkaho uryamye mu cyumba urugi rw'inzu rudakinze. Buri wese ashobora kwinjira agakora ibyo ashaka. Nicyo gituma hari ingamba nyinshi leta yashyizeho n'ubukangurambaga mu kwirinda ubu bujura bwo kuri murandasi. Minisiteri y'Ikoranabuhanga na Innovation ni Mini ICT. Ikigo cy'igihugu cy'ubugenzacyaha ni RIB. Izi nzego za leta ndetse na leta muri rusange bahora bashishikariza abantu kwita ku makuru yabo yo kuri internet ndetse no kugira amakenga cyane igihe bakoresha ikoranabuhanga, by'umwihariko izi mbuga nkoranyambaga. Uyu ni Bwana Kajangwe Ezen Maurice, ashinzwe politike y'umutekano mu ikoranabuhanga muri Minisiteri y'Ikoranabuhanga, Itumanaho na Innovation. Nkuko mumaze kubivuga, umutekano w'ikoranabuhanga cyane cyane ujyanye na social media usanga urimo kugenda uhungabana ku isi hose muri rusange, kuko buriya social media abatera bagenda bareba ibyo ukora, bagukurikirana ibyo uvuga, gukora, bakakumenya ku buryo bwo kwigana byoroha. Rero ni ikibazo kimaze gukomera cyane kuko umutekano w'ikoranabuhanga ubangamirwa cyane cyane n'abantu baba baramaze kwiga abandi uko bakora. Ubundi ubu bujura bukorerwa ku ikoranabuhanga bubaho bute? Buterwa n'iki? Bwana Kajangwe Ezen Maurice arongera agatanga umucyo n'uburyo abantu bakwiye kwitwara mu gihe bakoresha imbuga nkoranyambaga. Usanga babandi bashaka kwiba konti yawe bagutelefonnye cyangwa se bakakohereza SMS ko hari nimero y'ibanga, bibeshye bakakohereza kuri telefone yawe. Ugasanga rero baragusaba ati yinyoherereze, iyo yimwoherereje ako kanya ahita yiba konti yawe, wowe ugasanga ntugifite ububasha bwo gukoresha ya WhatsApp. Tujye kuri Facebook na Instagram n'izindi social media wenda nazo, usanga kenshi na kenshi hari ibintu bimwe na bimwe dushyiraho bitari ngombwa kumenyesha abantu, ku buryo umuntu ashobora kumenya buri munsi uri gukora iki, ukunda iki, ukunda kujya he, ku buryo usanga nk'umuntu akubwiye ati twahuriye aha twasangiye ibintu ibi n'ibi, ati ni njyewe, nawe ukabona ko ari umuntu usanzwe kuko usanzwe uzi ari umuntu musanzwe muhorana. Mu bihe bitandukanye urwego rw'ubugenzacyaha RIB narwo rwagiye rugaragaza abantu batandukanye bagiye bafatirwa mu bikorwa nk'ibyo, ndetse rutanga impuruza y'uko abanyarwanda bagomba kwita ku makuru yabo ndetse no kutishora mu bucuruzi butemewe bwo kuri murandasi. Iki ni ikibazo gihangayikishije, uretse ko rimwe na rimwe binaturuka ku bumenyi buke ku bakoresha imbuga nkoranyambaga. Izi ni ingamba zihozwaho ijisho. Minisitiri w'Ikoranabuhanga na Innovation
ni Paula Ingabire. kijyanye n'ubumenyi bukiri hasi cyane mu by'ikoranabuhanga, aho bigaragara ko dufite hafi 30% birengaho gatoya b'Abanyarwanda bafite ubumenyi bw'ibanze mu ikoranabuhanga. Kandi intego yacu mu busanzwe dukurikije NST1 ari uko twageza nibura 60% y'abaturage bakuze cyangwa adult population bafite ubwo bumenyi bw'ikoranabuhanga. Bivuga yuko urubyiruko bwo ubundi bose bakabaye bafite nibura ubumenyi bw'ibanze. Ari nayo mpamvu mu mashuri ubu ngubu gahunda yo kugira ngo isomo ry'ikoranabuhanga rishobore kuba ryakwigishwa yaba ari muri primaire, secondaire, muri za TVET no muri kaminuza, ariko noneho tukibanda kuri aba baturage bandi batari mu mashuri. Umva aka kantu, akenshi abantu biba amakuru yawe cyangwa se abahakazi cyangwa abandi bakoresha amakuru yawe kugira ngo bayakoreshe mu nyungu zabo cyangwa bakwibe, akenshi baba barakwizeho. Uretse no kukwigaho, bakugaragariza urukundo cyangwa se akababaro mu buryo bwo gushitura amarangamutima yawe kugira ngo bumve. Abibwe mu buryo bwa telefone cyangwa mobile money bo barabisobanukiwe. Bakaguhamagara, bakaba bakwaka amafaranga biyitiriye umuntu rakati yarwaye, bagakora group ya WhatsApp, bakavuga ko umuntu afite ikibazo ntacyo afite. Bibaho cyane, abantu bwose bakiba. Byatangiye ngewe mbona telefone isonye, mu kuyita banumva abantu bambwiye ngo natsindiye amafaranga. Ntabwo nari nayatsindiye, ahubwo yari imitwe bangiriye, kubera ko barambwiye ko natsindiye amafaranga angana na miliyoni 2, ko bagomba kuma n'inka 2 bitewe n'ukuntu nakoresheje simukadi neza singe mu buryo bw'uburiganya, ngo bagiye kuma n'imashini 2 zidoda ndetse bamena amabati 40. Nari nishimye pe. None nyuma yaho naje gukupa telefone, bongera kumamagara. Bongeye kumamagara nabaza ni none se ko ntasobanukira ibyo bihembo nabibona nte? Bavuga ati ni mbanze shira amafaranga kuri nimero bagiye kuma. Ndavuga ni ayo mafaranga mugiye kumpemba ni mubanze mukure mayo ngiye kubaha muri konsaba mu masigaye. Bansabye 50. Ndavuga ni muri miliyoni bagiye kuma 50 nibyo byabananira. Nubwo dukoresha ikoranabuhanga ryihuta cyane, birasa n'ibisaba ibitekerezo byacu kugenda buhoro bwo mu gihe turikoresha. Tekereza neza amakuru ugiye gutanga cyangwa se ugiye gusubiza. Ita ku mbuga nkoranyambaga runaka ugiye gukoresha, kandi wirinde gutanga umubare wawe w'ibanga mu buryo ubwo ari bwo bwose. Fata umwanya ujye wita ku tuntu twibanze wamenya ku byerekeye ikoranabuhanga. Huza ibyo wiga n'ibyo ukora, kandi ugira amakenga mu gihe ukoresha imbuga nkoranyambaga. Ndishimwe Josue Maripasi.